Mazina ni habakuwa janvye mudugudu wa jema mataba kagari kajenda jumwe hariko rero nange ndimbo bafite ubumuga ariko babashe kwiyakira kandi nkabasha kuba mu mwanya wo kumva bidateye ipfunwe aha rero ntiyagize umwanya n'uruhare bwo gutekereza ko nkifite umwuka w'abazima nkihumeka n'intego yanjye nkiriho ko igihe kitakoreshejwe neza kigomba gukoreshwa neza hirya no hino mu gihugu amakuru aratambuka y'abantu bafite ubumuga uburyo batagomba guhezwa n'uburyo bagomba kubaho kandi bagahabwa uburenganzira kimwe n'abandi bose ndashimira leta y'ubumwe rero ko yabikoze kandi bikaba bigera hirya no hino ndetse kandi n'umuco wamaze gusakara no mu bindi bihugu iyo ndabinezerwa ikindi rusho kongera kunezerwa rero by'umwihariko aho dutuye mu murenge wa Mugina mu tugari twacu twose Jenda Kabugondo Mugina Nteko Mbati na Mugina utu tugari twose abamugiye ntago bafite ubumuga ntago bahejwe bose bitayeho uko bikwiriye ariko naho byagaragara ko bitagenda neza niyo mpamvu habayeho kwegerezwa ubuyobozi abaturage biramanuka bijya no hasi mu cyaro turanyuzwe rero kuko byagezweho uyu munsi bikaba biriho intego ikaba yaragezweho by'umwihariko rero buriyo bitagerwaho ntabwo tuba turahangaha ni icyerekana ko inkuru yamaze gusakara hirya no hino by'umwihariko rero turi ahangaha mu kagari ka Kabugondo mu mudugudu wa Bihenga aho twakiriwe twashimye Imana kandi ibyo twashimye Imana ni byinshi ariko by'umwihariko buriya abagiye batambuka buriya imidugudu yose yo mu murenge wa Mugina muri utu tugari twombi tuvuze Kabugondo na Jenda ngira ngo buri rugo rwose rurimo umwana ufite ubumuga harazwi bashyirwa ku rutonde bagakurikiranwa buriya uriya mubyeyi aramaze kuvuga ati umwana arabanye n'ubwandu ariko buriya hari n'abandi bafata imiti yo mu mutwe hari abandi rero bahabwa ubufasha bw'ubugorangingo rwo dukora bukorerwa hariya ku kagari Maseri Imana ibahe umugisha mwatekereje neza ko mu cyaro mugomba kuhagera kandi ijwi mwavuze ryarahageze Delphine na bagenzi be nababaye babizi beza natwe ntabwo twabatetereje niyo mpamvu ari urujya n'uruza buriya n'abatahageze hari abandi batahageze ariko bamwe twamenye impamvu uyu munsi nabo birabageraho aya makuru ko umunsi mukuru w'abana bafite ubumuga byakozwe mu kagari ka Jenda na Kabugondo kandi byitewe no gukorwa n'ahandi mu tundi tugari nabyo turabizi neza ariko by'umwihariko muri uru rwego reka dushimire rero ko ubuyobozi bw'inzego za leta n'izibanze batadutereranye kuko baratumiwe ku bw'impamvu zo gukingira iki cyorezo turimo cya COVID nayo mpamvu ubwishi butabaye ubwiganze budahari cyane kubera kubahiriza amabwiriza ya COVID ariko by'umwihariko abayobozi bacu batwitayeho rero ari abafite ubumuga bashinzwe abana batugezaho amakuru tukabonera ku gihe natwe rero tukayoboka ubwo rero hari abana n'ubundi wenda ndashaka kubona abagabo bahita bagaragara ko ari ababo ariko igisubizo gihari umwana wese ni nkundi kandi umwana wese agomba kugira uburere n'uburezi bwiza Imana ibahe umugisha murakoze ibyo kuvuga byo ni byinshi.